Yaka umusaza apfana isirimu. We tayi. Oh, meze bite bro? None se wagafatishije mwa? Ndi kugafatisha ko nubwo ziri kugenda nabi. Niko kaba ifi byagana. Nimba kuka k'icyabi hano ikintu kari Murabita se bro? Zifone zahise zabiri. Ni akamake ariko nyine we ushyiraho nabi, none se nabigenza ne mwana? Ubu ngubu ibiceri bwarabuze bro. Uko niko nsigaye nkoresha mwana. Se ko nanjye ziri kugenda ugacubure zirakunda. Sha ndagerageza ariko izi ngizi zigira ntuza yihuta. Niko sha twatumarine nuguyeho we kuri kubikura turi kujyana kwibuka unkubita urushyi. Uranyibuka se njye Re- ntabwo turazi. Reba uburyo Reba uri yishushanyije. kubona njyewe. Wowe n'ibigofero uri bukuneretera umukobwa. Sivi ni urambaza icyo. Vi ewe urongeye vi si twe dusi wari ukazize. Si wari ukazize nawe. Se waretse kudutera icyugazi. Icyugazi uribuka urushyi wankuye ntabwo nabyibagiwe. Nduba ariko iyo unzanye ibintu byo Nta gihe cyose uhora wubaha. kutubaha. Wubaha. Aka gasaza Ndabura umukobwa. guhangana n'uwagutwaye umukobwa uri kuza Agasaza Wibagiwe iza mbere left and right noneho uyu munsi. Reka nkubwire. Ese ko utangiye kubika telefone. Kabanze Yuko yaba dukunda. Ah, ni ubushize. Uranankandagiye. Buri gihe turahura. Ubwo nyine? Ariko si wanyaka umusaza apfana isirimu. Narakwiyamye. Kankubwire direde nzazogoshesha icupa wanjye gira. Niba wari unjyaniye fone. Reka nkubwire. Mbese ugabanya amagambo, ugabanya amagambo. Wankubise urushishi mana yanjye. Buruvugasi yanjye barayiranga. Ariko sha reka mbabwire. He. Kambere.